Aba WASAC ndabizi, barayizi, nawe urayizi, sibyo? Ntabwo ijya ibura. Gusuckinga rero umugore wawe mukabikorera rimwe, niyo bita 69. Mwese rimwe, mwese muri kubikorana rimwe. Yajya kwishyiramo noneho akayishyiramo, mwese murangiriza rimwe. Asoni Jojo, umugore urangiza, ibyishimo bimufata babingana nka gute? Sha, urumva abantu bataka bitandukanye, banavuga bitandukanye, ariko uhita bitewe n'ibintu ari kukwereka wowe mugabo, bitewe n'ukuntu uko ari kurerembera amaso, bitewe no kubona ubona Reka twongere tubahe ikaze, bakunzi bacu ba Kivu Media TV. Bamwita Jojo wa Jojo, amakuru wanjye. Jowana gwagwani gwagwani. Jojo, noneho umaze iminsi tutari kukubona kuri Kivu, ariko abakunzi bacu reka tubabwire yuko wari umaze iminsi uri muri Tanzania. Hari ibintu wari wagiye kwiguramo, hari imiti wazanye igomba gufasha abagabo kutarangiza vuba, abagore badafite amavangingo. Iriya miti wasanze imeze gute? Ya, reka mbamare amatsiko. Iyo miti ni umunwa. Iyo miti ni umunwa wa Jojo. Ntabwo nagiye kuzana iyo miti kugira ngo muzane imiti munywa cyangwa murya. Iyo miti ni umunwa wanjye. Ah, Jojo, tukiri aho ngaho, turi muri gahunda yo kugira ngo dufashe abantu. Urabona muri iki kibazo dufite ikintu bita divorce, ugutandukana cyane kw'abantu bakundana, cyangwa kw'abagabo n'abagore, cyangwa abakobwa bagishimwemo n'abagabo, ugasanga bari gutandukana bitewe n'iki? Umugabo arataha ananiwe, ntabasha gushimisha umugore we neza, umugore nawe ntazi guha ibyishimo umugabo we, ugasanga umugabo ari kujya gusambana hanze. Ese ubundi Jojo, ndagira ngo nkubaze, ubundi umugabo cyangwa umugore uzi gutanga igituba neza, duhere ku mugore, ubundi umugore uzi gutanga igituba neza anezeza gute umugabo mu mibonano mpuzabitsina? Icya mbere, urukundo. Urukundo rwubaka byinshi kandi urukundo rukora byinshi. By the way, ubanye n'umugore wawe neza, umuswera neza, umukorera buri kimwe cyose, ndakubwiye, ntabwo nkubwiye ngo gukorana ko ari ibirayi, ngo ugomba ngo kumuha ngo inkoko cyangwa ngo ifi cyangwa ngo inyama. Ntabwo ibyo ari byo kuvuga kumufata neza. Muha imboro, wirinde ibintu by'intonganya mu muryango wawe, wirinde ibintu byarakaza umugore wawe. Niba uri umugabo, niba uri umugore, wirinde ikintu cyarakaza umugabo wawe, umuhe igituba neza. Icyo kintu nicyo kintu kirinda intonganya. Si byo, bro? Nibyo birinda intonganya, ariko nawe ndashaka kugira ngo umbwire ngo ese ubundi umugabo utashye, iyo umugore arongoye ubundi ntarangize, mu ijoro aba afite umushinga ungana gute? Umushinga se gusa ni hamwe usanga umugore wawe yaraguca, aba afite nk'akajama kamwiswerera neza cyane. Sibyo? Nahoze mbabwira ngo kuri 69, urayizi? No, hapana. Posture ya 69 nayo Ntayo. nayivuzeho, ariko iyo 69, sibyo? Ni posture ituma mbese mwese mwishima cyangwa mugashyukwa rimwe kandi mukanarangiriza rimwe, sibyo? Kuko uba wabishatse wowe mugore n'umugabo yabishatse. Iyo 69, Nyine urabyumva, twabyita ko ari nka kane, ariko nanone impamvu twese bijya muri 69 ni uko ari posture irenze ku mugabo, ku mugore bakundanye. Urabizi suck, aba WASAC ndabizi barayizi, nawe urayizi, sibyo? Ntabwo ijya ibura. Gusuckinga rero umugore wawe mukabikorera rimwe, niyo bita 69. Mwese rimwe, mwese muri kubikorana rimwe. Yajya kwishyiramo noneho akayishyiramo, mwese murangiriza rimwe. Asoni Jojo, umugore urangiza, ibyishimo bimufata babingana nka gute? Sha, urumva abantu bataka bitandukanye. Banavuga bitandukanye, ariko uhita bitewe n'ibintu ari kukwereka wowe mugabo, bitewe n'ukuntu uko ari kurerembera amaso, bitewe no kubona ubona yabishishikariye, ubona ko agiye. Abagabo benshi bakunda kurongora abagore b'amatara azimije. Mwa bagabo mwetse kumera ababono, ni ukuri kwibanda guswera umuntu utamureba mu maso, it's not good, ntabwo ari byiza. Kuki umbwira ko atari byiza kandi bitewe n'ukuntu mind ye ukuntu biri kumubwira? Iyo mind rero ibikumvisha ureba umuntu mu maso, kubera ko iyo umureba mu maso nyine uba ubona n'ibintu, cyangwa ukuntu ari kuvuga, ureba ukuntu ari kurirembura amaso, ubona ukuntu agiye kurangiza, biraryoha. Waba utari umuntu mu maso, ibyo bintu biba ku bantu bagiye guswera indaya, kuko ujya kuyiswera ntumenye ko wanasweye nyamweru, ukabyuka mu gitondo we na nyamweru. Mumbabarire namwe muri abantu, ariko ibyo bibaho, ni ukuri bibaho pe. Niyo mpamvu rero ntabwo ari ngombwa guswera umugore wawe ujimije itara, ntabwo ari byiza. Yes. Ubundi ari ukurangiza k'umugore n'umugore uri guswera yaryohewe. Tumaze kudusobanura umugore ugiye kurangiza ibyishimo barimo. Noneho umugore waryohewe n'imboro, umugabo yabibwirwa n'iki kugira akomeze ayimuhe neza nk'uko ari kumuha mu mibonano mpuzabitsina byabo? Umugore waryohewe n'imboro, reka nitangeho urugero. Njyewe naryohewe n'imboro, Umugabo wanjye ari kunswera ahita abibona, kuko hari ukuntu nyine hari udusisiteme, kuko benshi bavuga bitandukanye tuba tuziranyeho. Ndamuganiriza, Chéri, biraryoshye, chéri, gezaho, chéri, koreraho, chéri, ndarangije, chéri, ngiye kurangiza. Nyine agahita yumva ko ngiye kurangiza. Yo nawe ako kanya kurangiza uko bihita biza, turangiriza rimwe pe. Ku buryo ijoro nk'umugabo wakuryohereza yakurangura amatora angahe? Atatu. Impamvu mvuze atatu nyine tutari twaryama, ubwo urumva tubyutse cyangwa twicuza amabara dukora. Dukora amabara ateye ubwoba. Reka dushimire abakunzi bacu ba Kivu Media mwari mukurikiye kino kiganiro twari turi kubagezaho. Reka tubabwire ko ibiganiro byacu kuri Kivu Media TV ari akagaruka. Reka tubabwire ngo ujye ukora sub, like, like, share, kandi turagusaba ngo ujye muri commentaire nimba waryohewe n'ikiganiro, tubwire ngo ese ni iki twabazanira mu kiganiro gikurikiyeho. Munatubwire ngo twakagombye guhindura ibi ngibi kuri Kivu Media TV. Kivu Media TV ni urubuga rugezaho ikintu, urubuga rugezaho abantu bubatse, abantu bashaka kubaka, abantu bakundana, imyororokere, ubuzima bwiza, buryo ki mwashobora kubaka ingo zanyu zigatera neza, pana kugira ngo bizemo umwiryane n'amakimbirane. Reka mbabwire ko mwari muri kumwe nanjye, nanababwire ko mwari muri kumwe na Jojo. Jojo Joanna. Alright, Jojo. Imana ikomeze kubana na hamwe, ibiganiro byacu nakagaruka. Jojo, bye bye. Ciao.